abahungu bariteguye namwe mubashyigikire mubaherekeze sibyo mubaherekeze amasegonda 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 twagiye amashyi menshi cyane ku kigo cy'igihugu y'u Rwanda cyo turaganira nuhagarara isiganwa ry'amagare mu Rwanda aratubwira ese irisiganwa ry'amagare ry'uyu mwaka umwihariko uriho nuwuhe hanyuma ko havugwa yuko hazaba n'isiganwa ry'amagare ku rwego rw'isi ese byo bimeze bite imyiteguro igeze he abanyarwanda bakomeje gusabwa iki ikindi yadutangarije nuko irisiganwa ry'amagare mu Rwanda riri ku rwego rukomeye muri Afurika kubera ko ibindi bihugu ntago rero basha kugera hanga haratubwira Gabo niyo yagiraga isiganwa ry'amagare ariko atubwira yuko uyu mwaka ritazabasha gutegurwa cyangwa se ritabayeho u Rwanda rukabakomeje kuba urwa mbere murakoze nitwa Kamuzinzi Freddy ndi umuyobozi mukuru wa Tour du Rwanda uyu mwaka navuga ko ikintu cya mbere navuga nuko dufite amakipe yitabiriye akomeye cyane mu byo kuri urebye nibwo bwa mbere twakiriye ekipe zo mu rugo rwego icyo ni cyambere icya kabiri nuko dufite mu minsi 8 irushanwa dufite iminsi 2 navuga inzira zizakoreshwa ari inzira zizakoreshwa muri mu irushanwa y'isi ry'amagare rizaba mu mwaka utaha icyo nacyo ni ikintu cyangombwa abantu bose bagombye kumenya hanyuma ikindi nuko navuga ko urebye n'ubwa mbere naho tugize muri Tour du Rwanda imwe kugira irushanwa rya bita team time trial ubwo n'ubwo bwa mbere bibaye muri Tour du Rwanda aho amakipe arushanwa atari umuntu umwe urushanwa n'undi icyo nacyo ni ikintu cy'umwihariko navuga kiri muri uyu mwaka muri Tour du Rwanda niki musaba abanyarwanda bari hirya no hino aho turi kwandizanyura cyane cyane umutekano mu muhanda ndetse no gushyigikira amakipe icyo nasaba abanyarwanda cyane cyane cyambere ni kwitwara neza no kwitwara neza mu mihanda kubahiriza amabwiriza bahabwa n'abayobozi n'ubuyobozi ikindi ni gushyigikira igikorwa bose bakagishyigikira bakitabira ku mihanda bakaza bakagishyigikira ariko noneho ibi byose twabikora mu mucyo twubahiriza amategeko noneho tunitwara neza n'ibijyanye n'inzoga tufite gahunda ya tunywere nayo ni ikintu nshaka gusaba ko abanyarwanda bose aho bari bubahiriza nabo bitabira cyane kugira ngo iyo gahunda nayo tuyitere tuyihe imbaraga zikwiye natwe muri Tour du Rwanda nayo ni gahunda natwe dufite twiyemeje nayo gusupportinga ngira ngo ikindi nacyo nasaba abanyarwanda nuko cyane cyane naho dufate mu mugongo abakinnyi bacu nabo ngira ngo nabyo ni ngombwa kugira ngo nabo bumve ko bashyigikiwe n'igihugu cyose ariko abanyarwanda hano bavugaga bati hazaba nirushanwa ku rwego rw'isi nabwo nabyo birahari bimeze oya irushanwa ku rwego rw'isi niyo navuga izaba mu mwaka utaha ariko nayo urumva ifite uko ritunganywa ifite navuga office cyangwa navuga team ibishinzwe ubu n'ubundi harimo uyu mwaka dufite n'abashitsi benshi baturuka mu ishyirahamwe international UCI irebera ibijyanye n'umukino w'amagare nabo bazaza kugira ngo barebe babonereho kureba ukuntu twateguye irushanwa rya Tour du Rwanda cyane cyane kuririmo nk'uko nababwiye kare amabarabara navuga azakoreshwa muri iryo rushanwa ry'isi mu mwaka utaha so ibi rero numva ni ibintu byerekana ko igikorwa cy'irushanwa y'umwaka utaha y'isi nacyo kiri gukurikiranwa umunsi ku wundi oya igipimo cy'umwaka ni gisanzwe ni turacyari muri kategori 2.1 nacyahindutse mu by'ukuri ntago ari ikintu gihinduka buri mwaka ubu irushanwa ryacu riri ku rwego rwa 2.1 kugeza igihe wenda
twasabye wenda kuzamuka kuko nago duteze kumanuka byo murabyumva ubu rero nuko bako n'umwaka kiri kuri 2.1 yes ibindi bihugu bifite 2.1 muri Afrika ntabingahe nibi ni kimwe ndi gihugu kimwe ni Gabon ariko nkuko muwizi Gabon n'umwaka nayo ntabwo izaba Amisa Bongo ngiyango n'umwaka ushica cyangwa umwaka wabanje nabo bagiye bagira ibibazo nibashora kuyigira ariko nago bavuga ko wayigereranya na Tour du Rwanda mu byukuri Tour du Rwanda igeze ku rwego hejuru cyane kandi rushimishe cyane muri Afrika rwose navuga ko u Rwanda ruhagaze neza cyane ni ngiyango no kuba baranadukiriye icyizere kugira ngo twakire irushanwa ry'isi nacyo gifite icyo bivuze ku navuga ku gihugu ariko no kubijyanye no gutunganya imikino y'amagare Muhoza Eric ari mu kipe y'u Rwanda nkuko yabonye umwaka ushize ni wagerageje kwigira imbere rwose arazamuka akurura abanyamahanga tujye kuganira gato abanze yibwira abadukurikiye ndetse n'akarere aturukamo hanyuma tuganire gatoya Amazina yanjye ni Muhoza Eric nkabanduruka mu karere ka Rwamagana tubwire uko witeguye Tour du Rwanda twiteguye neza nk'ikipe y'igihugu twabonye imyitozo yagije tritari gukora ibyo tugomba gukora tugashimisha abanyarwanda Eric ukurikiza uko imyiteguro yagenze mu gihe bugesera mukajya hirya no hino murumva kimeze gute kugeza ubu tumeze neza gusa bimunageze mu kinari ibintu bihinduka rigiye n'abantu baba bariteguye neza tritari natwe twiteguye guhangana Eric abanyarwanda hirya no hino ku muhanda iyo musanze mu makorosi ku nguni z'imihanda babiteguye bakavuza karuru biriya ni kibi baha nk'imbaraga ni iki usaba abanyarwanda wowe kushobora kongera gukururuka imbere noneho ni ibintu byiza bidutera imbaraga kaduha motivation ubwo rero abanyarwanda ikintu abasaba nuko bajye badubwira amagambo atwongera imbaraga apana yaducineje kuko hari n'abaducineje kizere bakomeza badutere inkunga nyine batubwira amagambo meza tubashe gukomeza kwitwara neza turi kumwe kandi n'umutoza wungirije agiye kutubwira uburyo ikipe y'u Rwanda yiteguye muri Tour du Rwanda rero abanza twibwire nitwa Semo Ma Felix nkaba n'umutoza wungirije wa ekipe nationale yo gusiganwa ku magare abasore biteguye neza twari tumaze iminsi mu karere ka Musanze aho dusanzwe twitegurira ndetse kirushijeho nuko twamaze ikindi cyumweru n'igice mu karere ka Bugesera twitoreza abantu hatambika kuko Tour du Rwanda ifitemo contre la montre par équipe ibyo ngibyo rero ndumva byo bakoze mu myitozo birabafasha kugira uko bitwara ndetse tukatwizeye ko bitwara neza kuko imyitozo barayifite ni wa usobanukiwe n'amakipe yaje yitabiriye abanyarwanda benshi kugira ngo tunyuriremo ibihugu byaje byitabiriye n'amakipe ndetse n'abo mwiteguye n'uburyo muhishusho abandi bashyashya bagiye baza Tour du Rwanda ni Tour du Rwanda ikomeye kuko harimo amaekipe akomeye cyane harimo ekipe ya Total Direct Energy yigeze gutwara Tour du Rwanda harimo ekipe ya mbere ku isi UAE ni ikipe rero zikomeye cyane bigaragaza yuko Tour du Rwanda igenda ifite ibyiciro bigiye bitandukanye ubu bushize ibirometero byari byinshi ariko uyu mwaka ibirometero babigize barabigabanyije kandi kugabanya ibirometero nicyo kigaragaza ko na competition igiye gukomera ndumva rero ikipe zirimo nta ekipe irimo wendere ariko n'uyu ikipe y'u Rwanda nayo irakomeye mu by'ukuri n'amaekipe atatu dufite mu Rwanda zakina Tour du Rwanda dufite Java Innovotech tukagira Mesta izo kipe zose rero zirakomeye nova ko Tour du Rwanda y'uyu mwaka ni Tour du Rwanda tugomba kwitegamo byinshi cyane hanyuma ukurikize aho mugiye gukinira hateye gute tere imihanda imihanda ni imihanda myiza nkuko bizwi muri Tour du Rwanda imihanda yose etape zose ziba zizamuka usiye ko uyu mwaka bashyizemo etape y'iburasirazuba etape igaragara ko bashobora kurangiza kuri sprint ariko izindi etape zose ziragoye cyane ko ni etape zizamuka